Uyu munsi tuganire njye nawe. Yes. Njye nawe. Yego. Turi babiri. Cyane rwose. Guteze. Ahubwo ngaho witeguye nyibwira. Kunganiriza bifatika? Okay, ndahari. Cyangwa ni bimwe bya by'uburyarya byajya umbeshya Ndahari. beshya? Nuko mbonye. Mafene, mafene, mafene. Karame. Ziriya hene zikeneye ubwatsi. Musezerera atahe, muzajye musurana mu masaha atari ay'akazi. Ngiye n'ubundi, nari ngiye kumuherekeza nkamuhereza Umuherekeza hariya. iki? Ntabwo azi inzira imucyura iwabo. Arayizi ariko. Nahaguruke rero atahe. Twari turi kumwe none aha ngaha Njye nitwa Eliya, usanzwe witwa Mukiza. Njyewe nitwa Boneye. Byombo. Umva. Eh? Ahubwo warakoze. Bivuze ngo akazi kawe ni ukwahira gusa, ibindi arabikora. Kumana, kumana, mukobwa, mana yanjye. Mutima Record. Rwo ngukunda nirwo keneye umuranga, nakuruwe n'ubwo bwiza wifitiye, ikinyabupfura n'akajwi kawe keza, wowe banga ryanjye ntacyo uzamburana. Uriya muntu wikuburiye ubu ntagiye kunyirukana umwuka abyarame koko? Aha biraba ibyuya ntibibe amaraso. Nzaguha byose, nkwereke umuryango, na chérie wanjye ntacyo uzamburana, uko twahuye ntibabimenye, nuko tubanye ubu ntibabizi, nuko tuzamera ntibabizi. Babazwa n'umwanya bagutaho, baza bavuga amagambo mabi, kandi twibanga ari rya babiri. Ariko ibintu ntabwo ari byo. Mpamagara umuvandimwe, ibintu tubiganireho, ntabona ataba ari gusa. Banza uriya mukobwa baramurogesheje. Nibiba ngombwa ndahamagara na papa na mama tubibabwireho. Kuko ibintu nsigaye mbona, banza umukobwa wacu baramuroze, ntabwo ari gusa pe. Imyitwarire asigaye afite. Mama se. Muvandimwe. Garafure. Garafure. Oh. Gira rero mubaze. Aho se ubundi wowe mbere wampamagariye urambaze? Ah. Aha. He? Byaberanye. Nticare se, ni ibintu bifatika. Uri no kureba televiziyo itaka. Ubundi warasaze. Nabyibagiwe. Ikibazo ufite ni iki? Mereza, ndabona bitakoroheye, reka nyifatire ni. Mbwira ibintu mpamagariye. None se ngaho mbwira. Natekereje. Ndabona bya bintu bitoroshye. Biki se kandi? Wowe na sister buriya ari gusa. Sister ndabona yarahindutse. Mu gutangiriza hafi. Si ibisanzwe se ahindutse, ararwaye se? No. Ubwo uheruka, niba umuzi, uzi ukuntu yajyaga yirirwa atonganya amafene, ngo ni ikigoryi, ngo ni igiki, ngo ni icyo mu batindi, ni iki. Ngiye muri iki gitondo namwiboneye ari gukubura. Uko umuzi n'agasuzuguro kiwe, afata abakozi nabi, noneho kuri mafene ntamubonye ari gukubura. Njye numiwe. Utabeshye. Ahubwo nari guhamagaye ngo tubiganireho turebe, kuko uburyo nabonye yitwara yahindutse, birashoboka ko atari gusa, uriya mwana yaba yaramugiriye ishyamba pe. Ese cyangwa sha yagaruye agatima nk'umwari, eh? Tema nk'umwana. Tubyemere se? Ukaba uvuga ko ari umutima wa kimuntu se? Yavuga ati Nta wenda kintu kibihishe inyuma. Nyuma yo kumutonganya akavuga ati ariko wa mugane, nk'umwari sinakwisubiraho nkajya nkora isuku, niba avuga ngo mafene. Dore nabitekerejeho. Iyi televiziyo sinzi, nacanye nshiduka ndi kubireba bitanaka. Nabitekerejeho navuga ati aho kugira ngo mbanze mbibwire iwacu, kamanze ndi kuganirizaho nk'umuvandimwe, noneho tubitekerezeho neza, aho bidahagije tubone kubibwira abaturage. Ndabona atari gusa. Ariko rero urumva hano mugane nanjye ako kantu nibwo ntikibuka, iyo nibutse umunabi yabaga afite imbere ya mafene. Yego. Nibi Uzi umwanya maze nicaye, noneho nicaye rero nambaye n'ano mashami nkuramo, ndatekereza uko nakaje, amakaramu ndacyafite mu mufuka, sinzi ibintu nahise njyamo. Mafene Iki ni igitabo ntakubika. Nsigaye mbona niyitaho cyane sha, ntibamenya. Nkeka ko sinzi ko amafene nta n'imyenda yagiraga. Reba ibyago usigaye yambaye. Ahubwo njye narumiwe. 40,000. Siko sigaye turusha icyangwe mari. Nzaguha byose nkwereke umuryango. No chérie wanjye ntacyo uzamburana. Uko twahuye ntibabimenye, nuko tubanye ubu ntibabizi, nuko tuzamera ntibabizi. Babazwa n'umwanya bagutaho, baza bavuga amagambo mabi, kandi twibanga ari ry'ababiri. Amaye, ariko noneho aka nakumwe umuhungu wanjye se noneho. Bafure hano hose ko manuye n'ibipine. Tugiguheze. Komera. Yego. Jya ngufata nk'iniga, none ndabona utangiye kuba idage. Icyo gipine ni iki? Ariko numwe ntabwo ndi idage. Uri kwitegura kugura igare se? Nturabona ndimo kugira ino pine neza. Ejo nzahita ngura n'ikadere. Bigenda biza gake gake. Ntacyo, amahirwe masa birimo biraza. Ejo bundi uzaba ufite igare rizima. Ukinaza aho hirya utari ku gatebe, uze tuganire, nari ngukeneye. Kinagara hakurya, ibyo bipine byawe uraba ubisubiramo. Wakinaga iki ni icy'agaciro. Kaza rugateri hafi hano. Bose none. Ya. Wari umeze ute se? Meze neza. Ya, kazi se urabona kagenda amafene? Akazi karagenda. Gitumye rero nkuhamagara, hari ikintu kimwe nshaka kukubaza. Urabizi turi inshuti, umbabarire ntumbeshye, umbwize ukuri. Siko mbona ubwoba. Oya, ntabwo ari ubwoba. Ko mperuka sister wanjye ari we muntu utacanaga uwaka, yirirwa ugutonganya, akuteranya kuri iwacu ngo ntacyo ukora, yewe nanjye yakundezeho, wirirwa wigendera wibiki n'amagare. Haba hari ikintu wamuhaye? Yewe. Kubera iki se? Ndetse mbona bidasanzwe. Gusa nyine bwo nanjye hari ukuntu mbona byahindutse hose, ako kantu mbwiye rwose. Nta kintu waba ubiziho? Oya, nta kintu mbiziho nanjye. Ni uku nguko nagiye kubona mbona rwose mbona birabaye, mbona nari mvuye kwahira. Nanone nari natekereje, nibuka ko hari igihe ndumva wari uhari uvuye kwahira nkamutunganya, nsanze ahantu hasa nabi cyane. Akaba ariyo mpamvu se? Ahubwo iyo mpamvu kurega buriya nawe ni umuntu mukuru, ashobora gutekereza ko ati brother mbwiye nabi kuriya, hari igihe wenda twazapfubuza hari rwose. Naho ubundi nagiye kubona mbona rwose ari gukubura mvuye kwahira, nanjye birantungura mbyibazaho. Ariko ahubwo ubwo niba waramutonganyije, nicyo kintu cyabiteye. Naramutonganyije cyane, ariko ntabwo byari bidanje ku buryo yahita ahinduka uko mbibona. Yewe, nicyo kintu cyabiteye. Noneho njyewe mwisange ari koza n'ibyombo. Umva, ahubwo warakoze. Bivuze ngo akazi kawe ni ukwahira gusa, ibindi arabikora? Ya, byose ndabikora, ariko rwose nakubeshye ngira gutya nkaza nkasanga rwose yakubuye ibyo byombo Mafene rero ibyo bintu nari nabyibajije mu gitondo, nabyutse nari nyambaye isume pe, ndi kwiborosa ku muryango, mbona umwana w'umukobwa imbuga yaje yejeje yakubuye. Biteye kabiri mu masaha 3 mbona ibyombo biri. Ubwo we wari wagiye kwahira, nibajije mushiki wanjye n'ukuntu muzi n'agasuzuguro ke, noneho n'uburyo yakwangaga. Oya, rwose guhinduka kwe, ahubwo njyewe kuba waramutonganyije nicyo kintu nkeka ko rwose cyaba cyarakoze ibyo bintu. Ahubwo warakoze rwose, si njyewe ukubeshya. Ubwo nibazaga ko hari ikibyihishe inyuma. Nanjye byanteraga ikibazo rwose ukuntu yamfataga, umva. Nkaba agiye mu kazi, ntacyo, agumya ngerageze ndebe, gusa ndabona ntabwo kwaba ari uguhinduka. Urwo ngukunda nirwo keneye umuranga, nakuruwe n'ubwo bwiza wifitiye, ikinyabupfura n'akajwi kawe keza, wowe banga ryanjye ntacyo. Nzaguha byose nkwereke umuryango. No chérie wanjye ntacyo uzamburana. Uko twahuye ntibabimenye, nuko tubanye ubu ntibabizi, nuko tuzamera ntibabizi. Noneho si uyu munsi watewe n'ibikigo mbona uri kuzana agatebe utavuga unyegereza ukuntu nkabona bidasanzwe. Aho zari ubuhombe byose ari amahane, byajya bihora ari amahane. Erega wowe buri gihe uhora umbona mu mashusho ntarimo. Yamba ngira ngo tuganire, nese n'uri sister wawe? Njye nawe. Ariko Nese urumva byaba ari ibitangaje kuba musaza w'umuntu yahagarara na mushiki we? Uyu munsi tuganire njye nawe. Yes. Njye nawe. Yego. Turi babiri. Cyane rwose. Nguteze Ahubwo ngaho witeguye nyibwira. Kunganiriza bifatika? Okay, ndahari. Cyangwa ni bimwe bya by'uburyarya byajya umbeshya Ndahari. beshya? Ubu ngubu uraje utangire unyiyenze. Oya, ntabwo kare, ariko ibintu byose ntukumve yuko bije muri esase y'intambara. Erega Ubu wowe ni amahoro masa. Buri gihe winjira muri uru rugo, ngaho sister, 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 ntiwakoze iki, ntiwakoze iki. Iteka ryose nta kintu kizima kijya kiduhuza uretse amahane. Ahubwo ndabyibutse, muri ino minsi ko wahindutse cyane. Gute se? Ni igiki kidasanzwe? Sha, ubukene narumiwe, usika wabyuka ukakubura, urajya kwahira, uravoma, reka sinakubwira. Noneho nkubonye uva no kuragira ihene. Mvuye kuragira nyine. Ako se mwebwe rero, ikintu mpfa namwe ba brother banjye bose, ngaho shemeje ubundi yaraje arantuka ngo sinakoze iki, sinakubuye. None n'uyu munsi naragiye ngo nabwo bibaye ikibazo. None se nzifate he? Aya, ibi bintu biratangaje, byari byandenze. Gusa ni byiza, ariko nanone njye ndabikemanga. Erega bro, reka nkubwire, buriya guhora nterana namwe amagambo ku bintu bigaragara. Shema yaraje arantuka, nanjye ndagenda nitekerezaho, nza gusanga ibi nimba ndimo atari byo, kubera yuko n'amafana abaye adahari nakabaye nanjye mbikora. Kandi nawe rega aba akeneye umuntu umufasha. Umva. Ahubwo mwebwe, umva ikintu, ubundi ubu ngubu twakabaye tunagabana n'imirimo, umwe akajya avoma, undi akagira akaragira, undi nawe na mafena akabona umwanya wo kuruhuka. Ese buriya nta nubwo agira chéri? Buriya ntabwo yazajya ashaka n'ukuntu ajya kumusura? Reka nkubwire pe, sibyo, ikintu bita gukora ni sawa pe, kuko hari impinduka watanze, ariko uwo mujyo uzawukomeza. Cyane. Njyewe nakwifuriza kuguma muri uwo mujyo, gusa nyine ni byiza, wahindutse neza cyane rwose. Nibwira kwireba ko ngomba guhinduka, kubera ko na mafena abaye adahari nakabaye mbikora. Ayo, ukomeze muri uwo mujyo rwose. Ikinyabupfura n'akajwi kawe keza, wowe banga ryanjye ntacyo uzamburana. Nzaguha byose, nkwereke umuryango na chéri wanjye, ntacyo uzamburana. Uko twahuye ntibabimenye, nuko tubanye ubu ntibabizi, nuko tuzamera ntibabizi. Babazwa n'umwanya bagutaho, baza bavuga amagambo mabi, ariko ibanga rikomeye. Bimeze bite? Naho rero. Ahese ka. Ahubwo se ntabwo muhuye? Ntabwo muhuye? Ese koko ntawe uri muri sérieux? Ntawe urimo, avuye hano nonaha. Ntabwo mumubonye se? Hafi nawe duhuye, ahubwo twari tuzi ko tuje tukamusanga hano, anahereye kare nanamuvugisha nkumva telefone ye wapi, ntayiriho. Nta nimba mwicaye mu kanya yaraje. Ntabwo ari kuragiye. Ndakeka atari kure, kuko agiye noneho ngaho turi kumwe. Ceceka, ahubwo n'ubutsi ahubwo hano yitonda se wabona sha wapi. Ubu sinzi uko byagenze, ahubwo nanjye ndatunguwe. Wasanga yaramutse nabi ubwo ngubwo uwo munsi nyine ubihuza n'uko Sha. yarakaye. Wakiturije ko muvuga utamuzi Imana, wakiturije. Arakaze. Njye mbonye Ese naje- mbonye nta mutima mubi. Ubundi Mbonye ukuntu twakiriye neza, ahubwo tuvugisha nanjye neza. Birantunguye hano, namutinye ahubwo avugaga ko atakunatwumva, njyewe noneho aragusuzugura akanabikwereka mwana. Ahubwo munyara. Nawe ubundi mwana urabizi. Ntabwo byabesha. Imvura yarabuze mwana. Aha ntabwo ryatinze, turimo turaganira. Mumeze mute se? Nta kibazo, tumeze neza. Wowe ndakuzi ariko uriya mujama wundi Nigende nibwo. Twese turi abavandimwe, ni umuvandimwe wanjye. Duherukana tukiga ku ishuri ntabwo. Mukiri abanyeshuri, okay. Duherukana iminsi biciyemo ari myinshi, nawe nari muzanye ngo Burya uri mushiki wa Vincent? Eh. Ni byiza cyane. Mwese mwe mwari mumeze ute? Natwe turashima Imana. Nta mwebwe? Urebye nta kibazo, tumeze neza. None se nkamubaze, uriya mujama wundi ngo muravukana? Uyu ni umuvandimwe twariganye. Ni uwo kwa data wacu n'umutipe, urumva ko. Niyo mpamvu nyine ngenda kubona ari inzobe aho ari igikara wirabura, byari bincanze. Ba data baravukana. Ariko ntaribi, n'ubundi turi abavandimwe. Aha. Nta kibazo. Ntawamenya, wasanga. Mbese vesa ajya aka kanya cyangwa? Sha Vincent, ntiwamenya ibyo aba yicara ataragurika, twari turi kumwe none aha ngaha nta Njye nitwa Eliya, usanzwe wowe witwa Mukiza. Nibwira Eliya. Njyewe nitwa Bonere. Ni byiza, witwa neza. Ndabishimiye rero, ni kare. Tuzagaruka ahubwo. Mbese niba umutegereje akazi? Mutegereza. Ndibaza na telefone iba yashyize mu nzu aho. Ntabwo ajya kure niba Ndakeka ko atayizi. agiye kure. Ese twaba tuzi agiye he koko? Namutegereza kuva atatwaye telefone iwe, yari yazimye, yayishyize ku muriro, ubwo ntagiye kure kandi arabizi ko atajya agenda asize telefone. Noneho ntashye, tutashye tutamubonye, kugira ngo umuntu azabone umwanya wo kugaruka. Ndi kubona n'amatungo nta bwatsi afite, wasanga baragiye nko kureba nk'akabingo munsi. Uriya se arahira? Arakora, arakora, ndamuzi. Yahira. Shirika ubute, ndamuzi. Ntabwo ajya yahira, mu bintu akora ntajya yahira. Ko ni umubeshyi. Naho ubundi umuhanda wanyu mbonye waranabaye nabi, nta harahindutse uko nari mazi, ntabwo ariko hakimeze. Si mwe basore dufite se, muzaze muwukore. Abantu bahinduka buri gihe. Eh? Abantu bahinduka buri gihe. Yego, we uri gukomanga cyane. Ndi kukibuga. Cyane, sawa. Nambaye gutarasa mwana we kubera ntabwo abahungu tuzatuhaye. Ibisa none se? Mwana akayeho se. Bakora amakuru kijama none se. Nahageze none. Ya, naha kabisa umugoyi ni wowe. Nijya kabisa. Sister, bakiriye neza se? Rero ndaje. Urebye ntarebe. Sister wanjye nareba bagize gute kaba. None se amakuru ma? Kuri ni umuneza urebye twafunze. Umusa none se? Ntarebe nyine. Baherukana kera bro. Ukakena igihe. None se wari umeze ute wakintu? Sha, mwana, meze neza, ntaribi kabisa. Tuba twarakuguriyemo tukanakubura, dore. Sha, njya hirya, dore ko abasore se tuzi ukuntu tubayeho. Aha umuntu aba Ariko wabuze gakeya, ariko se mama, Ya. uriya ni mushiki wawe nabonye cyangwa? Cyane kabisa. Ni mushiki wanjye uriya byadanze. None se byagenze ute? Ah, gute? Mperutse ubushize nza hano nkabona aradusuzugura akanabikwereka gutya, neza bikagaragara vuba. Kasi yari yandahiye ngo. Rero mwana yarahindutse pe, nanjye ndabibona. Yarahindutse. Cyane rwose. Njyewe ntabwo ndi kubyemera, wa mukobwa nabonye nigeze sindi kumubona yarakaye, muri kumubeshyira. Buriya yararakaye, arabasirimuka. Ariko ubundi ibyo uvuga urabizi mwana, cyangwa ni uko Uriya yari imbabura iriho amakara inaka n'umuriro. Ndabazi. Ahubwo Basaza na bashiki, ndabazi. Njyewe nakubiswe n'inkuba mbonye dukingurira akatubwira neza kuriya, nari nzi ko agiye ahubwo Njyewe nakwibwire ngo hari igihe umuntu aramuka nabi, ahubwo iyo pasi ndayikeneye. Ubwo aramudefanda, buriya ntabwo amuzi. Nanjye nuko Yasi we navugaga. azagushyuhiriza amazi. Aribyo ushaka. Rubanda murasetse. Ntabwo nabyumva. Naho ubundi mwana yarahindutse rwose, ameze neza, nta kibazo. Nanjye byarantunguye kuko ni ibyishimo, ariko ngenda byishimiye. Noneho yarakaye, arakara nabi. Wowe mpamvu ntabwo wari umuzi. Murabeshye we. Urumva yari umuntu ushobora kukuryana umujunjamo bikakurenga bwite, ntumenye ngo Ko nabonye ukuntu ateye atagwa nabi. Ah, yarahindutse, wowe ntabwo ubizi buriya. Yaba uno mujama nawe nuko yaje avuga, yaje ambwira ati, Yandahiye ngo "Sister." yaramusimbukanye ikirenge abasimbura. Njyewe uno muhungu nibyo naje mubwira, ariko ntabibaza ati mani naje nanasenga cyane, uvuga ati mani ufashe simasange mushiki. Nakuruwe n'ubwo bwiza wifitiye, ikinyabupfura n'akajwi kawe keza. Chérie, shana ngukumbuye mana. Umva, none ejo bundi ku wa gatatu hari ahantu mabuja yarantumye hirya hariya, inyura iwanyu ndaguhamagara, basi ngira ngo basi nkubone kuri kumara telefone yawe gucamo. Ubundi telefone yawe byagenze gute? Yo, telefone yanjye yari iri ku muriro, yari ijimije. Natashye mbabaye ukuntu nari mu nzira z'iwanyu, natashye mbabaye nyine, ariko nta kundi byagenda. Nta kundi. Shaka gusa nyine wakoze kunsura. Ndishimye cyane, ni ukuri pe. Ni byiza mabuja. Mbese twababwira. Harya ntabwo nakubwiye? Uyu nguyu ni chéri wanjye. Ni chéri wawe? Mm. Okay. Mwagira muganiriza vuba rero, anataye hakiri kare, ushakire n'ubwatsi. Ubundi byari bigiye kurangira nyine, ndaje njye kwahira. Chéri, mabuja wanjye wamubonye se? Namubonye, ariko nuko mbonye ari ameze nk'umwirasi. Oya. Ni ibintu ubeshya, mabuja wanjye ntabwo ari umwirasi. Si ukuntu ari umwana mwiza buriya, ni ukuri ndamugutuye. Urumva umuvuganira se, ubwo ni amahoro? Amahoro? Ni amahoro pe. Kubera iki se ubundi mbajije ngo ni amahoro? Ni uko mbonye. Mafene, mafene, mafene! Karame. Ziriya hene zikeneye ubwatsi. Musezerera atahe, muzajye musurana mu masaha atari ay'akazi. Ngiye n'ubundi, nari ngiye kumuherekeza. Umuherekeza iki? Ntabwo azi inzira imucyura iwabo? Arayizi ariko. Nahaguruke rero atahe. Chéri, nawe rero bye, kamugeze hariya nyine nze. Jya gufata umufuka ujye kwahirira ziriya hene, zikeneye ubwatsi. Inzira imucyura iwabo arayizi. Bye. Yego. Uzagaruka atari mu masaha y'akazi y'umukobwa. Kumana mukobwa, mana yanjye! Ariko mafi wa mukobwa ni uwe? Wari hirya kwa Mizere. Ariko ngo ni chéri wawe? None kubera iki uzana abakobwa hano utatubwiye? Uje se ko utari uhari? Ariko mafi, reka nkubwire, kandi ugiye gutuma nongera kuba umwana mubi, kandi nari maze Gute se guhinduka kandi? ku bwawe. Gute se kandi? Ntabwo bari abakobwa, uriya mukobwa ntabwo mushaka hano. Rwose ndabyumva. Ntabwo ngize nti, ntabwo mushaka hano kubera yuko mafi nayo ntangiye guhinduka ku bwawe. None kuki ushaka kongera kumubona kandi ubizi neza ko ngukunda? Oya, ntabwo nakubabaza. Ese basi nawe urankunda, mafi? Karame. Okay, nari bijya kwahira, ariko uriya mukobwa ntabwo mushaka hano. Cyangwa uhite ugenda umukurikire. Oya, ntabwo mukurikira, ngiye kwahira. Do angalia. Nzaguha byose, nkwereke umuryango na chéri wanjye, ntacyo uzamburana.